Amakuru yacu reka nyakomereze kwa wahoze ari Minisitiri w'Urubyiruko ndetse n'Umuco, Bamporiki Edouard, uheruka guhabwa imbabazi na Nyakubahwa Perezida Paul Kagame ku byaha yari yarakoze. Uyu Bamporiki Edouard wari umaze umwaka hafi n'amezi yicaye hanze nta kintu arimo arakora, yongeye guhabwa inshingano nshya nyuma yo guhabwa imbabazi na Nyakubahwa Perezida Paul Kagame ku byaha yari yarakoze, birimo nko gusaba ruswa ndetse no kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ndetse n'imbaraga uhabwa n'amategeko. Bamporiki Edouard yaje kwemera icyaha, gusa avuga ko atabikoze abigambiriye, ariyo mpamvu yasabaga gukatirwa ndetse cyangwa se gukomorerwa. Gusa ibyo ngibyo ntabwo byigeze bikorwa mu rukiko, kuko bwa mbere yabanje gukatirwa imyaka 3, anacibwa n'ihazabu y'amafaranga miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda. Uwo mwanzuro aza kuwujuririra, ahita acibwa miliyoni 30, anakatirwa imyaka 5 y'igifungo. Gusa nta n'umwaka umwe yigeze amara muri gereza, kuko yandikiye Nyakubahwa Perezida Paul Kagame amusaba imbabazi, yewe nawe amubera imfura aramubabarira. Bamporiki Edouard wakoze inshingano zigiye zitandukanye, ndetse mbere y'uko aba n'umwe mu bashinzwe amategeko cyangwa se umwe aba yinjira muri politiki, yabanje kuba umuhanzi, aba umukinnyi w'inkinamico, ndetse aba n'umwanditsi wazo, ndetse aba uvugira inka. Usibye n'ibyo ngibyo gusa, yabaye ndetse n'umukinnyi wa filime zigezweho. Urumva yabaye umuhanzi, nyuma aza kugirwa umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko, uwo mwanya wuhawe na Nyakubahwa Perezida Paul Kagame nyuma yo kurangiza kwiga amategeko. Nyuma yaho rero yongeye guhabwa inshingano na Nyakubahwa Perezida Paul Kagame, agirwa Minisitiri w'Urubyiruko, ndetse atangira gutangaza imbwirwaruhame irimo kwimakaza ubumwe ndetse n'ubudahemwa mu Banyarwanda, kubabarirana hagati y'Abatutsi n'Abahutu muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse avuga n'uruhare rwagizwe n'Abahutu muri Jenoside yaho. Ibi ngibi rero Bamporiki byatumye amenyekana cyane mu Rwanda niyongera mumenye. Gusa bidaciye kabiri yaje gufatirwa mu cyuho arimo arasaba ruswa, ndetse kugira ngo agire zimwe serivisi atanga n'ibyo agira afasha undi, we abyita akagambane, kubera ko Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha RIB rwamufatiye muri icyo cyuho arimo arasaba ayo mafaranga. Bidateye kabiri yahise afungirwa iwe, ahabwa n'akato, abanza kwamburwa inshingano yari afite na title yari afite, ndetse ahita atabwa muri yombi nyuma yo gukatirwa inzu ziwe zihenze, cyangwa se hoteli yiwe yarasenywe ku itegeko rya Nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Inzu yari mu bwoko bwa etaje yari yubatswe cyangwa se yari yarubatswe na Bamporiki Edouard, ndetse ikaba yari na hoteli ikomeye cyane, yahise isenywa, ndetse irasenywa ishyirwa hasi yose ku itegeko rya Nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Gusa nyuma yaho yaje kumuha imbabazi, araza kurekurwa. Ubu ngubu bikavuga ko yongeye guhabwa inshingano nshya. Nizeye yahawe rero, kanda buto yanditseho subscribe kandi ku nzogera, bizajya bigufasha kubona amakuru y'ibiganiro byacu bya buri munsi tugutegurira. Bamporiki Edouard mu nshingano yahawe, inshingano yahawe ni uko agiye kongera kugirirwa icyizere, akaba yasubizwa muri guverinoma agakora akazi nk'uko byari bisanzwe. Ubwo andi makuru aza kugira arengaho ndaza kuza kuyakumenyesha. Niyo mpamvu ngusaba gukanda buto yanditseho subscribe mwandire no ku nzogera, bizajya bigufasha kubona amakuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi tugutegurira kandi tunakugezaho amasaha 24 ku yandi 24.